Banyarwanda, Banyarwanda kazi ndabaramukije cyane bifuriza amahoro y'Imana. N'abatari Banyarwanda mwumva ururimi rwacu nabo ndabaramukije abanyamurenge bose abagogwe bari abantu bose n'abagandura mu Rwanda n'abatanzania mwese mukomete. Aho muri hose n'ibyo murimo byose n'ibyo mukora byose Imana ibiheza gisitunganye. Ikomere cyane rwose Imana ikomeze ibahe umugisha. Nitwa Sylvie Mukankiko. Nshuhuje abambonye bwa mbere, abaje bwa mbere kuri shene yanjye Mukankiko Mutabazi Mukamata Bijou. Muri sanga ndabwiye ni ntabwo mwibeshye cyane. Ntabwo mwibeshye kuza aho mugomba kujya kumvira amakuru atari ivumbi. Impanuro zirimo ubushishozi kujya inama, kuganira, guseka, tugakomeza ubuzima bugakomeza nta mishiha, nta mikushi, ibintu bigakomeza mbese. Abo tumenyeranye namwe ndabakunda cyane, mukomere mukomere cyane rwose, ndabazi maze kubamenya ndababona rwose, nubwo wenda ntavuga amazina ariko ndabazi abantu namwe mu supporting ariko bavuga mu Kinyarwanda cy'ubu abantu mumpa imbaraga ariko mudashobora kuvuga, mudashobora kwigaragaza, mudashobora kuvuga muti reka tugaragare, ndabakomeje, ndabumva cyane, ndabumva ubwoba bubaho, ariko rero rimwe na rimwe ni ukugira umuntu akabuvamo kuko natwe ntabwo twiyanga wa mugani wa Diamond. Dufite abana, dufite imiryango, dufite ibiki byose, dukunda ubuzima bwacu, ntabwo twiyanga ariko twagakarengane. Niyo mpamvu ukomeza kuvuga ngo reka supporting ariko ntagaragara, ntabwo bigomba guhagarara, bigomba gushira. Ni ukuri kw'Imana yo mu ijuru, bigomba gushira, siro tuzashira n'ubundi kandi muri twihishe. Ariko uzi gupfira mu mwobo wihishemo, ukajya mu mwobo ugiye kwihisha wandi tugapfiramo, ukaburiramo umwuka. Gusa urumva uba wiyahuye, wishe kabiri Imana iraguhana, uba wishe kabiri, uba wishe n'ubwoba, ukitana none kwiyahura kubera ko wagiye kwihisha mu mwobo. N'ubundi bugomba gupfa mu mwobo uzamuke, uzamuke uvemo, sibyo? Ibintu byo gukomeza kwihishahisha ntabwo ari byo rwose kabisa. Nimugire, nimukore uko bushoboye kose muve mu bwoba, muze tuganire, bitari rwihishwa, se bizagenda gute? Sylvie ndagukunda ariko bareka sha buretse hereza uzagukumbura. Uyu munsi rero tuganire ku biki, ibintu bikomeye cyane. Wama ya nyundo y'abacamanza ngo ikubite ku meza, nuko ni ubucamanza nabwo ntabwo mwemera kuko abantu biga amategeko biga amategeko kandi aho kwiga kuyakuraho biga kuyarengera. Wundi bagombye kujya abantu bajya kwiga bakunda ibintu by'amategeko bagombye kujya kwiga uburyo avaho kuko itegeko ritariho nta muntu wakosa. Nge nuko mbibona kujya kwiga ngo icyaha cyakozwe n'iki n'iki, icyaha ngo gikuweho, icyaha cyakozwe guhera gutya ngo gihenwa n'iri tegeko, icyaha kivuze gutya ngo gihenwa. Wakwiga mu kuntu ibyo byaha bidakorwa, njye nikabyumva ntabwo nakwiga amategeko rwose sigiye kugira ngo mbabeshye. Ahubwo niba uvuga uti umuntu wibye aharishwa itegeko ngiri niri, ahubwo wowe genda uburyo wiga ukuntu amategeko agomba kuvaho cyangwa se ukakuraho inzara abantu ntibibe. Iyo guhara abantu bavukana nyine ingeso, abo bantu nabo ni ugushaka uburyo umuntu abaranja muri sosiyete ntibongere gukubagana. Ayo mategeko yawe abarengera cyangwa se abahana akavaho ntajyeho. Niyo mpamvu uvuga nti ngewe amategeko n'igisirikare nabikuraho, kuko ibisirikare bitariho ku isi nta gihugu cyatera ikindi cyawatera se giteri ago basivili no bakwirwanira kandi basivili buryo bazi kwikiza. Igihugu gitera ikindi kubera ko kiziko gifite abasirikare. Nimbona nazikura ku isi, nimbona se zidahari n'amabombe n'iki byose, ni barwanisha ikizi. Amategeko ni kimwe, genda ukabyumva. Reka nari ntandikiye gatoya, reka tuvuge kuri Kagame anamwarira. Yarapfuye,
yarapfuye kwese nijuru mukanya numvaga bavuga ko kabarebe nawe yahunze ayo makuru ngo turaje tuyakurure kandi turayamenya ntabwo yahunge mwobo kete yahunge mwobo nibwo twa mukuru twa nabwo twazamenya ko yapfuye niba yahungiye mu gihugu ari ibihugu birimo turajyayo turamusangayo turamukururayo turamukurura kabarebe niba wahunze ndabizi kunyumva ahubwo watinze kandi bo umugabo wenda anoza kwisige nibagirwa nanjye ntangiye gusaza hari idama yaravuze ati bo umugabo nibura bwa mbere none wabaye wabaye ikigwari bwa kabiri cyangwa bw'igihumbi uhunga igihugu rimwe nabwiraga ubushize nti nta musirikare wundi wagombye guhunga igihugu umusirikare w'umupadiri ntibagombye guhunga igihugu ntabwo umusivili yahunga ngo n'umusirikare ahunge ni ukuri kw'imana ngende uko mbyumva ntimukajye muntuka cyangwa mundenganye ngo mvuga abasirikare n'iki ngiye mvuga ibintu uko mbyumva n'uko mutekereza umusirikare yagombye gupfira mu gihugu cye ndetse yari arahiriye aba yagize gutya ngo ndahiriye u Rwanda ko nzabungabunga umutekano warwo niba abasirikare ba mbere barahunze niba nakabarebe yahunze njye mbabwira igisirikare mu kikure kuko ntacyo kimaze kuza mu gihugu ukica abantu uri umusirikare ukica abantu ukabarangiza ukabarangiza abo ushaka kwica bose ukabarangiza wangiza ugahunga ugasubiriye igiki ntabwo uri umusirikare nturi igicucu uri mumbabarire we binjiye mu Rwanda muri 1990 bica kugeza uyu munsi bica yarangiza agafata indege agahunga ikintu muracyumva kariyo mba mbabwira ni igisirikare ni u Rwanda mu Rubohozi agahunga yica abantu yangije ubwonko bw'abana murabizi neza abumvisha ukuntu ngo bagomba kwangana urubyiruko rero nababwiraga ejo bundi ntabwo mubyiboneye se ko babashobora ngo bakigendera ubwo musigaye hehe muri mu gihugu ntiwize amashuri ntiwize ntiwabonye akazi uri akantu kibereye aho ngaho gusa rwose kigendera kize kadafite icyo kafite kadafite n'ifaranga isambu yasobaye yitwaye arabijyanye amafaranga yose yakwambuye arayafashe arahuza aragiye ngaho mbwira wowe usigaye ntimugakurikire abanyagitugu narababwiye kuva kera ntimugakurikire abanyagitugu ntimukabafane rwose ntimureke gufana nubwo yaba ari mwene so cyangwa mwene nyoko cyangwa se wayo cyangwa iki umunyagitugu azahunga agende indege yaraguye muri 1994 nimwari muhari wenda mwari mukira abana cyangwa mutaravuka bakoze iki bahise burira indege baragenda baya abayobozi bakomeye utuko abenshi bagiye baba batoragura mbwiza ukuri inkotanyi nazo sizagiye se sizimaze kurangiza nyiramongi ari gatanu ntiyabashukaga se abana b'abakobwa ngo ngarabarengera ntiyabashukaga Kagame we yari ipfiriye kabarebe abana be babahanze kuva kera none yabasanze n'umugore abenshi baragiye rega barahunze nuko umuntu ababwira ntibumve nabe babwiye kuva mbere hose ko abenshi basohotse mu gihugu baragiye barasohotse benshi cyane gusa ntibabeshya rega makuru tuba tuyafite abasirikare kandi kabarebe ikintu yakoze kagamaze akimara gupfa umwaka ushize mu kwa gatanu ingabo za kabarebe kabarebe na kagaciko ke bagiye mu bajepe ba Kagame barabica mpaka kwa nyuma ndabibabwiye bakavuga ngo hari uretse kugendekera avuga ngo umukuru ngo yuko babesha wayakuye he ngo yakuye ariko si ibintu bibera he bibera mu mwobo wese kuko ibintu atabimenya bikorwa n'abantu bibera mu isi kabarebe Kagame yari yamushyize ku gatebe ntabwo yari akivuga kabarebe abonye Kagame yuriye indege agiye kwivuza urutuko yaguyeyo kabarebe yahise ajya mu bantu bose bari bashyigikiye Kagame akindagura abasirikare bararwanye bararwana burundu bararwana paka kwicana ubwo rero abakurikiye Ndayingoma murabyibuka Rugema Kayumba avuga ko ngo hari abasirikare bahunganye ngo impamvu Kagame ngo ngatagaragara ngo ni uko abasirikare be ngo bahunganye ngo ng'imbunda ngo igice cy'abasirikare cyangwa nk'imbunda abo basirikare bose Rugema yavugaga barabishe umusirikare yahunga n'imbunda se yagira hanze ntakome umusirikare se yahunga n'imbunda akasigara mu kindi gihugu kiye yasigara mu Bugande se abasirikare bahungiye mu kindi gihugu icyo gihugu cy'abasirikare ni ikintu ntibimenyekane n'imbunda
babateye urumva murabyibuka mu gitike nge ntanga n'ingiro murabyibuka rwose abakurikira kwa abakurikira bataraba abataraza abatari abakurikira bakanatekereza bakanibuka bakanibuka bagashyira mu gaciro murabyibuka avuga ngo basirikare ngo Kagame muribuka ko Kagame gipfa bamwe baravuga ngo yarwaye ngo yarembye abandi bakavuga ngo arihishe gukubera ngo basirikare ngo harasikare bahunga gimbunda ngo kugira ngo ngari mu ndake kugira ngo batamwica murabyibuka nize ko mubyibuka n'umwaka ushize mu wa gatandatu cyangwa mu wa karindwi n'umwaka ushize nize ko mubyibuka kayo Kayumba bivuga akivuga ko Kagame yapfuye rya Kayumba kivuga ko akimwita abagore ihamba atarahindura atarahindura umuvuno ariko singagiye mukurikira mwebwe yaravuze ngo haragishirikare cyahunganye aba ngo cyahunganye imbunda bagira ngo basade fande ko bantu bahunze ariko bari babishe bose amakuru ndayafite bari babishe bose abajepe ba Kagame niyo mpamvu badashobora no gutekinika ko Kagame wenda nuri ya gasumuni bambika maske yajya nkanya bugogo nta abajepe ntabo ntabo kumurinda barabishye baraba maske ugoro bari bakoze tekirika kuva kera ko uburyo asimboza Kagame rero byarabanariye kugeza n'uyu munsi numvise padiri abivuga ku isi rijuru ko bongeye gutikurana ubwo abari basigaye bagiye gupfa bagiye kumarana aho bamwitegure abantu babahanga mwitegure kujya kuyobora igihugu ndabwiza ukuri ndabaragurira nta no kumbaragurira kandi ibintu bigaragara mwitegure mugiye kujya kuyobora igihugu neza nibi bananira kizaba igihuru nabyereba nibyanga kizaba igihuru nuko bimeze mwitegure kujya kuyobora kuko bimwe magana yavuze ati abihicaje ku butegetsi bazasubiranamo bamarane birimo kuba baricanye Kagame kimara gupfa none byabananiye gusubiraho kongera kubitunganya bongeye barashwanye none bwa kabiri bagiye gutikurana kabare barimo yahunze ingabo za kabarebe ndazikuri kabarebe n'umuryango wose abandi bagiye kubica babarangiza ikindi rero itekinika rya Kagame amatekinisiye batekinisiye mwe murambabwi iyo mbonye mudakoze itekinika kabiri njya kuri Facebook nkababwira nti ko mudaheruka mugahita mwumva eso narabivuze uyu munsi mwagiyeho mu kwetekinika ngo Kagame ngo yagiye ngo imusanze ngo kurahiza abasirikare byabaye mukanya nurangiza kureba video urebe video nashyizeho ndakiyo n'amafoto urebe itekinika ryakozwe ndabishyira video mbada kuyifata sinzi niba sinzi uko bimeze ariko biremewe nta kibazo ujyeho ndakubwiza ukuri ujyeho urebe tekinika bakoze sinzi imyaka umuntu azababwira ngo mwirebe tekinika rikorwa ntago mbizi ikintu umuntu azabashyira mu mutwe ngo mwirebe nawe mwivumburire itekinika bagise nyine bashyizeho utu video muri butubone na dufashe cyangwa se mujye kuri ngo niba ari radio n'iki byose bashyizeho bashyizeho uyu munsi ngo yagiye Musanze mujye kubyishakira dayeri hari igihe natwe bitugora kubishaka bashakira sibyo ara baramanza bakerekana abantu bicaye muri sale bavuga ijambo bakerekana agafoto iki kamaze mbabwira ikintu kizabwira ko kizabwira ko ibintu ari ama video batekinitse nayo bivuze kuva kera nubona aho uduce twishi cyane bateranyije agace ka mbere agace kamwe kugira ngo kemerwe ntabwo kagomba kumara amasegonda 30 muzabare murebe iyo ari ubuce butarenze amasegonda 30 mujye mumenya ko ari ubuce bateranyije baragateranya bagashyiraho iyi ngiyi bagashyizeho Kagame babanje yicaye haza umuntu aravuga ngo ngagiye kuza berekana Kagame agenda yambaye hamwe bari gushyiraho yambaye maske mu ma video yambaye maske mu mafoto bashyizeho ntayo yambaye ari hagati y'abasirikare bambaye maske hamwe arayambaye hari ntayambaye amapantaro bamwambitse aratandukanye nabivumbuye amapantaro atandukanye hamwe yambaye maske hamwe ntayo hamwe n'inzobe hari bamugize igikara
aragenda ya arimo kugenda ntago nzi ibintu by'igisirikare ntago nzi ibintu by'igisirikare na protocole kamemu umuntu uzi kuyireba yagombye kugira ya perezida wa Repubulika n'igisirikare nabo bamajuru Kagame ari kugenda areba guswa agahindukira akongera agahindukira amafoto nayafashe ndayabereka agahindukira akongera akareba umuntu w'umusirikare ntago mbizi rwose ntago rinde b'umusirikare ntago nteze kubawe wa perezida wa Repubulika agenda aranga guswa cyangwa agenda yemye agenda basirikare bamugaragiye aranga guswa aranga guswa ibiki ko abasirikare bamurinze na majoro n'abaki byose bamuri impande areba hirya akareba hino ahagaruka abasirikare baramuca imbere gutyo uko babonye kose ariko se mwatekereza neza ko kumwabyana Ni amuko bagutekereka mwatse kini te bya vrai vrai. Gutekereka bya vrai, vrai vrai. Mureko gutekereka ubugorye. Harakana bashyizemo ngo kwa gafotografe, bimwe nyine padre yabwiye ati nta fotografe, nta munyamakuru ugomba kujya ugera aho Kagame yagiye. Ubwo bahise babivugurura ngo bagiye kumushyiramo. Akana karacimbere ya perezida embere ya perezida ya protocole abantu bazi igisirikare mu ngira cyangwa bazi ibintu by'intuzi umwana w'umusirikare umwana w'umusiviri ugenda umwana w'umusore ufite nk'imyaka 15 yagera cembere ya perezida perezida agiye agenda kuri hano nabibona umufotografa cyaho akubwiye ko mubukwe ko mubukwe nako ko mugiturage utagira protocole aracaho umusirikare gacamo imbere akagenda bakagakupa bagashyiraho ngo uvuga ijambo wa musirikare uvuga ijambo ariko uvuga bakongera akabikupa bagashyiraho perezida agenda ariko se ibi ni iki koko indirimbo yubahiriza igihugu uko bayiririmba bayishyiramo vrema umuntu utabona ko ari tekinika mabwiriza ukuri banyarwanda banyarwandakazi ndakaza nanasoza ikiganiro umuntu utabona ko ari tekinika arwaye mu mutwe ngiyemaza no sinzi ntago numva abanyarwanda we abanyarwanda umuntu agira ate koko cyakora wundi ubwo kabarebe yagiye ubwo kabarebe yahunze wenda mushobora kuzakora imyigaragambyo kuko idamange niwe wabivuze ati muragize ubwo abasirikare batagiye gutikurana nizere ko mugiye kwibohoza abanyarwanda bari mu gihugu nizere ko mugiye kwibohoza nimutibohoza ngiye maze kurambirwa itaka ryanyu abantu itaka ryanyu ry'abanyarwanda kwirwa mutaka kwirwa mutaka umuntu ababwira mukamutuka cyangwa se abantu ntibumve abantu ni hahandura pfa amabanki abantu bafite amafaranga kuri konti bayabrotse bagiye kuyahungana ndababwiye ibintu bibabwiye kugira ngo mugiye gute niba ugifite mu wayo gukura amafaranga yawe kuri banki genda uyakureho ibintu nk'ubwa gatanu bibabwire niba ufite udufaranga kuri konti genda udukureho kuko barimo kuyakura barimo kuyiba barimo kuyajyana bahunze rega bagiye guhunga none se igihugu baracyangiza ntacyo kirimo amerika yabafatiye embargo bahunze bagiye kugenda kandi baragira amafaranga none bashobora kuhunga nta mafaranga bafite baratwara yanyu rero ikintu mugomba gukora cyanyuma shansi yanyuma ni ugukora uko mushoboye kose mukigaragambya mukabyanga mukavuga bati turabirambiwe turabyanze nk'uko idamange yabibabwiye nk'uko duhora tubibasubiriramo niyo shansi yanyuma mufite sino ubwo kwa heri tuzahurira mu ijuru ndababwiye naho mu ijuru murabeho niya aba tutakomeje abari hanze nabo niya mudafashe imbunda cyangwa se bada imbunda ntabyo mvuze da muramba bari tabango nabate ngo naba ntabyo mvuze ngo mugende mujye kubohoza abanyarwanda bene wanyu aho kuva muve mu nzoga muve mu bigare muve mu biki byose muve mu kubiryo atari kuvaho byo gupfa ariko uvuga uti reka nigomwe yegomwe divayi nigomwe divayi ebyiresha cyangwa wenda niba nanywaga eshanu ku munsi umwe nigomwe byeri nigomwe umugore wawe nibura gihe gito igihe ndi kubohoza abandi ndababwiza ukuri ko randevu ni mu ijuru kuko tugiye gupfa twese dushire turashira nsigaye mbura icyo mvuga mwakabyarana konti baziborotse uba ufite udufaranga wese batuborotse nuko bimeze kandi nabwiye kuva kera hari umuntu yigeze kubwira nti
ashyiraho ikimendo bwandi wowe ugifite udufaranga nibura amwerekereho andi uyibikeho uyararane ushyiremo mwe kuzirike uyararane bazaya gukuraho bakwishe ariko reka data reka da ngo nuko ngo reka shango banke zacu ngo turazize yengo nizo nziza yashire munda uhishe munda uyazirika kumweko nka kumwe kw'abakecuru ba kera abakecuru ba kera baba dafite amafaranga n'abasaza nk'ibihumbi nka 30 ku mwipantaro atayifura usatse ntwana yifura ikaza minda ukemerika ingezi kakurya ariko kabuze ko ufite amafaranga yakugoboka wanayifura ukayifura ninjoro ukayirara hejuru kugira ngo umubiri wawe uyumutse kuko umubiri ushyushye ukayirara hejuru ukayizirika mu mweko kwa kundi ubwo utwo dupantaro twawe utwo tujinkisi mwambaye ukatuzirikamo cyangwa ukayadoderamo abantu barabikora mweko ukayagendera mu ikariso kiraduhunga duhunga abantu bafataga amafaranga bakafata umwana w'uruhinja bakamwambika kushi bakayashyiramo ubwo ni umutwe twabigenzaga ukayambika umwana muri kushe ukamuheka ntawabimenye ntago interahamwe zabimenye cyangwa bazayirwa ngo bayabake babibwirwa n'ikiza ushobora no kuyazirika muri ketchup ukayambariraho n'umugore ariko se ntabigisha imitwe mbabwire ntimwumve mbigisha n'imitwe ntimuyikore gusa inzanza nanjye mbadakuranirwa niyo yayo reka mbasezereho mbifuriza amahoro y'imana ariko ndabashyiraho amafoto na videwo murebe urebe ndangije ikiganiro nukirangiza urebe n'amavideo njye gushyiraho urebe tekinike ryakozwe urumva asigaye ukomere rero imana iguha umugisha naho na hejo na hejo nimugoroba cyangwa se igihe tuzabonera akanya kose kuko akazi aba ari kenshi cyane nko gukora ntabwo amasaha ahura ntabwo ahura neza kugira live kugira gute ntabwo bihura ariko tugomba gukora uko dushoboye kose uko tubyumva kose nta mpamvu yo gukomeza kutinda mu bintu mbwa mbwoba tukikize FPR nta kintu na kimwe tuzagira tutayikijije nta na kimwe ndabisubiramo tuzagira tutikije FPR nta mahoro uzagira nta mutekano uzagira nta mafaranga uzatunga nta mwana uzarera ngo akure ngo umukuze nta mugore wawe uzabana nawe ngo mwishimane nta kintu iki nta sambuye uzatunga nta matungo uzorora ngo ugire icyo uyavanamo nta cyo uzahinga ngo kere ibintu byose murakoze cyane imana ibahe umugisha kandi muraharyama abagiye kuryama abataryama abarara ku kazi mukomere namwe nanjye ngiye kukajyaho abagomba kuba barariye abandi cyangwa se barariye ibintu by'abandi ndabasuhuza cyane mukomere rwose ndabarespekita cyane kabisa ariko uzi ko wari wicaye urariye umuntu wisinziriye cyangwa se urariye ibintu by'umuntu uryamye mukomere cyane